Banyita Kavuna, mabuja. Bakwita? Kavuna. Kavuna? Yego. Uri Kavuna koko? Imivugire n'imikorere ni Kavuna, imigendere ni Kavuna. Sha, uri Kavuna, uzapfana n'icyo ugejejeho. Itu uri Kavuna koko. Kavuna. Karameri be. Nta myenda birangiye, wongeye kwisubira rwose. Umva, nimba ari ibintu bivuna ni ugukora akazi inshuro ebyiri pe. Byotse nyine, urabona naraye mbyanuye bitumye, hari ibyo nsanze hajemo bimwe byateye ibindi mikori irange Wongera bisubiramo, ako nta kundi nyine nsa nk'usoje. Ya mvura nyine. Ay, nta kundi pe pe pe. Ariko ndabona ushoje. Wowe se uvuye he ko mbonye uturutse ku irembo? Uvuye gukubura ku irembo? Ndimo bakubura. Nanjye ndimo ndagira ngo umuyaga utaza kuyihuha, iyi ngiyi y'abana ikagwa. Mabura sinamukira noneho bamucyumvira ko yaramukiye mu gakiza noneho. Aha. Noneho nizere ko uyu munsi ntabwo Sinakubwira nabi noneho uriga. Umunsi araba ari Yego. Urumva se agiye kuza? Twagira ni njye niyo Rero byishimo ndaba ari afite. muri Edeni. Niyo byishimo afite musanze se. Aho kuba nanjye reka ngo mubwire no kureba Nimba boss. gutya se. Mfite amatsiko yo kureba boss ukuntu ameze. Wareta nyine Ewa, kwigishwa yewe, neza. njye mba numva boss. Kavuna wanjye. Boss se si umuntu mwiza Boss. ukuntu mbitekereza? Boss we nta mutima mubi. Reba hari ahantu yatubyukirije ngo tujye kureba ziriya gahunda zo kumutunganyiriza. Nabona yishimye. Ati umunsi reba kuririmba yashyizemo byacitse. Uyu munsi reba noneho uyu Ni munsi umwungara. None ubu ngubu Ni umwungara noneho. nshatse nanamwaka gahushya noneho Umva yakaguha. ko kujya gutembera. Sibwo yanyimye noneho uruhushya rwo kujya gusenga. Yahita abyemera. Uyu munsi yaba ari ku cyumweru Eba. yari kuba Ubu yiwe. niba umuntu yakuvugishwa ku magoshya njya hano hirya yavuga ati genda nta kibazo. Ubu najyaga mubwira nti igihe hano hirya mu baturanyi kureba y'utuntu. Ati, "Ntunicare." Ugasanga induru iravuze. Uzi njya kuzana iriya gitari yanjye byari intambara. Oya se. Hari ku rugire se? Hano sisi hano mu baturanyi. Ewe komanda. Ntabwo avuze induru. Aho ahamba. Noneho rero Ubwo boss agiye kuzana imyaka urushya nta n'ikibazo. Wako byukira mu rugomo mu gitondo. Ariko nawe mushoje. Ubu nanjye ngiye gukoropa muri salo. Ewe utarasoza. Se, Se wa mugani muri iyi myenda urabona imyenda. kugira aka kazuba imvura itaza kongera kugwa. Atarasoza. Ngiye kuri mu nari nashoje. Genda ukorope nawe nta ribi. Sasa noneho Ih. ubwo ngubwo gahunda ndaje nkorope vuba vuba, naraye nkoropera nuko Ni ugucishaho gusa. Aya bakobwa uzumva boss. Ah, wowe se ko mwizeye mu kazi? Idacafuye. Ih. Reka nanjye ngire vuba vuba. Sawa. Noneho ubwo ngubwo muri saa mabasa wayarekera hanze si twongera kuyakenera. Nta kibazo, nta Ah, kibazo. rero noneho reka ubwo gahunda ni uguhita njya gukoropa. Muvandimwe habuze unyakira, niwe wari nyakira nawe. Imana ntibyare, habuze urinyakira. Kuwa gusenga, habuze urinyakira. Kuwa kumi bafite amafaranga, habuze urinyakira. Wowe ni nde? Wowe ni nde? Mana ni kure, ni we imbere, turi kure Mana. Mabuja. Uzumva nta n'isoni. Waje mabuja. Nawe witabura isi nangahe umuntu yitabura. Mabuja nari nsoje gukoropa numva harimo akaririmbo. Gukoropa bisoje? Hanyuma se urangije? Nari ndimo ndumutsa. Ubu kuva mu gitondo wari ugikoropa urangije ujya mu gusarura. Aka karirimbo numvaga ari akanjye. Niwe wagahimbye se? Oya numvaga ari njye kari kuvuga. Nanjye nikoreye ibuye riremereye. Ukuntu kureba ku mazi no gusarura unasaze hasi. Mabuja nari nsoje. Uramaze. Ariko reka njye gukurikirana uturimo hanze. Numvaga nashaka kubyuka mvuga nabi kubera igihe ndimo. Mabuja numva. Ntukaye isura yanjye yishimye. Muri iyi minsi numva ari imbere. Ibyishimo mabuja. Hari igihe sha unesha umutwe. Umva mubwire. Ihangane uburakari bwose agiye gusa asanga isura yawe. Nyine ni wowe ushaka kundakaza. Asanga isura yawe imeze nk'iy'umwana muto. Nyine ushaka kundakaza pepe. Mabuja wese. Abo mabuja akamubwira. Wenda rimwe uzamure mu ntoki byonyine. Wenda ni nk'umugisha wawe. Reka da. Sha nzabikoramo nka nyuma y'umwaka w'umuntu. Nzajya ngenda nitwara neza ari igihe nzatsindira kugukora mu ntoki. Ni nawe umuntu witagurira sima naho ni wowe. Mabuja kano karirimbo kari keza. Pe ariko nanjye nzakibirindura. Nasanze neza. Noneho reka ngire. Reka mbwire bibaza ategure ku meza. Sawa haribi. Cyangwa mabuja. Uzurebe natwe tugereje twitegura rwose. Mabuja ngwino kure ukuntu turimo turamwitegura neza. Ibintu byose ni ku muntu. Mabuja sasa kugira ngo mvuge mvuga. Mabuja narere kuri wacu. Ngaho ngira vuba. Sawa. Cyabaye gusa. Kicyo hari igihe nzaragihitana. Cyokora uretse ibihe ndimo. Ariko mana yanjye mugabanye naza akamara gutaha. Kandi ufite ibibazo. Wumva vuga ngo gufata nabi. Nizi Imana nanjye gusa. Kandi nibyo gihugiyemo. Muri iyi minsi numva nashaka n'ibimvugisha nabi, reka mbitwareho neza. Ariko afite ibibazo nataha. Reka urugendo. Abantu bahangaha se mbona wagira ngo nabo baba barangaje, baba banafunze, wagira ngo nta muntu uhaba. Ntibyoroshye. Ariko hano naho ndabona harabaye heza, harahindutse. Umuntu aba amaze igihe kinini rwose atahagera. Reka habaye heza, ariko ntabwo n'ibibazo. Ndabona ibigori, udusimba, udukoko, ariko ngo ahantu hose turahari. Ariko ni ukujya batera imiti, naho ubundi abana rwose ntemaze igihe kinini, ariko nta kundi ubwo ngiye kumara uku kwezi wenda hari ibiba bigiye ku murongo, hari ibyo mba nshyize ku murongo nkareba. Ubuse barimo reka ndebe ko barimo, ndabona hari nkora hano bya bisheke byaramfashe. Iminsi iri imbere ntabwo bazajya bagura ibisheke. Igihe nakomangiye bano bantu bagiye hera umunsi kuri aya manywa basiga harangaye, ntabahari sinzi. Reka nkomeze nkomange ndebe ese barasinzirira kuri aho baryamye ku manywa. Abanza barimo da, ariko banza barimo. Yewe muraho neza. Yewe komera. Cyo amakuru warabyibushye wawe. Ni ukuri kw'Imana. Imana iri mu murima. Ni ukuri Imana iri mu murima. Umeze uteze. Bwandenze. Yewe yabaye kera mba nkubwiye ngo gira umugabo. Wagumanze karese. Nina uwo kose mwari mwagiye hehe? Nese ndugukinguriye. Reka nasanze hanarangaye, ahubwo nibazaga yuko mutanahari. Ndakuvunika mbanda we nako sinzi ubwo bari bavugiye nawe. Nari mukumbuye. Karibu karibu karibu. Sari urakoze cyane. Karibu chéri, umva karibu. Urugendo. Urugendo rubaye amahoro. Ni ukuri ndashima Imana. Intuza ni nyinshi ntabwo byari byoroshye ariko uburinzi bw'Imana. Ariko ndabizi wawansengeye. Nicyo kintu mba ndimo kabanza niteye ndaje kuganira n'ukuri kwiyumva ndiragukumbuye ntushobora kubyumva. Umugore wanjye rwose wabaye mwiza. Kabisa rwose umugore wanjye yarabyibushye. Nawe ubuze sheri yarabyibushye se? Ni ukuri warabyibushye. Ndakubwiye ngo mbagere muri niko none se mbwira ni ukuri meze neza. Numvaga mukumbuye ukingira kuraza sinzi ukuntu nabibonaga njye nabonaga ari ibintu numvaga ari nk'inzozi. Ni ukuri noneho riburi hariya namenya ko wahageze kuko aranyirenze yamukingurira ngo naje se ngasanga harangaye biranantunguye mana ndetse gushira mwakiriza iki ngira mwakiriza iki ahubwo se izi nkweto ubu ntizanagushyuhiye. Yewe inkweto bazihoreye nari urahagije ushinga kunzaniye umugabo utakaza amahoro ukwezi kose turi kumwe. Ego ko nshobora no kwiyongeza akaba biri urabeshya ngo mbese umwakiriza agashyize se sheri ufitemo iki? Harimo amata. Nzanira amazi. Nzanira amazi niba konje. Ubu uri gushaka amazi? Nzanira amazi niba konje. Kuba mureba byonyine birahagije. Nzanira amazi rwose. Yewega yewega. Mbere ko namanura kano kavumbi izuba ryo hanze hano riba ryoroshye. Riba ryoroshye. Yewega yewega. Naho ariko umeze neza. Umva meze neza. Mana ntushobora kumva nyine ibyishimo mfite. Ni ukuri. Kandi nawe kubibona. Hakira mugabo mwiza. Urakoze cyane. Banza wice akanyota disi wa mugani w'abanatse. Baba we. Gusa ubu ushyizemo inyota cyangwa ujya ngo urebe ko nkigukunda. Ndabizi ko umuntu gusa wanyanga ugakunda. Yewega yewega. Najyaga nicara nkumva warantaye nkavuga nisubira kwawe. None igihe ntegereza kumamagara ngategereza reka dawe. Nakazi. Agiye kuba nakara. Ntukarakare sheri, ntukarakare. Urabizi ko mukunda kandi ngoza ku mutima. Nyine hari igihe nibaza telefone ntisona nakwandikira ntunsubize. Buriya hari igihe tuba duhuze niyo mpamvu. Hari igihe zose nakugira ngo abantu bagiye nakuvugishije ubu amanywa yose ni ukuri kuko mba numva nguwe neza ndi kuvugana nawe umugore wanjye ndagukunda reka. Mbese ubu reka nkubwire. None se wagira ngo ururimo wenyine? Reka kubera ko njyewe nahoze nicaye mvuga ni uraje abandi nabo sinzi ko bahugiyemo mu gikari. Ribe yari mu gikari Kavuna bari mu gikari. Njyewe nahoraga ntekereje Kavuna ko ntegereza ko umuntu ari amatsiko yo kureba Kavuna. Kavuna aragukumbuye. Mfite amatsiko yo kureba aragukumbuye. Ribe ku ishuri byagenze neza. Yaratsinze. Nuko bifeta. Rwose ni nyirabishwe. Ubu kose tumubwiye ngo yahageze. Abana bari ku ishuri ariko barahagera n'urukumbuzi nari bakumbuye. Nanjye singiye narotaga mvuga ngo buraki. Rero ntabwo nasinziriye. Kugira ngo ndaze. Ngize amahirwe mbona buratandukanye. Ndavuga nti ubu umwanzi arapfuye. Uri umva irakibirindiriye mbese. Irakibirindiriye nuko. Yewe yewe iransubije. Nubwo n'abagore bo muri iyi minsi bajya bavuga ngo umugabo yarantaye ngo ntabwo yamuriye ataraza abandi ngo nabo nta mugabo ngira. Jya ubihorera icy'ingenzi ni uko wuzuye ukuri. Wuzuye umugabo wacitse ku musozi. Noneho babonye murumuna wanjye aje ati twababwiye umugabo yaramutaye none havuye murumuna we dore byihorere urugabanyanditse ariko ndahatwika. Itonde. Yes. Itonde. Ni ukuri. Banyite. Umugore wanjye ntajya asaza. Ntajya agabanuka rwose. Ndaje ndambara umva. Ni ukuri. Umugabo koko. Oya nibyo. Hari intebe najyaga ntinya kwambara. Kubera ko bavugaga nyine nayambara ngo nayitiye ngo cyangwa ngo n'abandi bagabo bayimpaye ngo nta mugabo ngira nyine bakangurira ibintu byinshi. Wambaraga iy'abana. Oya nyine hari imyenda ntambaraga kuko nayambara akavuga ngo ntabwo nabasha kuyigondera kandi umugabo ntiyanayigura nta mugabo ngira ndayikubita kandi se ndayitwika. None se icyo kintu ubwira abandi baze bansuhuze rwose. Reka mbahamagare. Bahamagare. Bibe. Kwanza bahuze cyane ariko ahari. Kambarebe rwose ngumana. Bababuze wa muntu we baba ni mu tuganiro. Yewe ntabwo byabura ahari abantu siko bagomba kuganira. Bibe. Uzana mbabwire bana kavuna. Yahuze. Bibe ntabwo yaragushaka. Yahuze kuko abana yaje ujye mu nzu. Ngaho yahageze. Bibe. Ngaho kiri. Komera. Yewe ga yewe. Kwishyura byagenze neza. Naratsinze. Yo nuko ndumva ari byiza cyane. Uyu nawe kavuna. Komera kavuna. Bose wanjye. Komera cyane. Yewe ga yewe. Ihimbaze kavuna. Ni ukuri kw'Imana. Urakomeye. Yewe uyu ni kavuna. Iyi ni kavuna. Tambuka kavuna. Tambuka wicare. Kavuna rwose. Gira hino. Umeze muteze? Turaho. Ari wabaye igikumi. Yego. Wabaye igikumi rwose. Ishuri ni ryiza. Ntabibona. Warakeye cyane. Yego. Abasore hanze baraza kukurwanira. Urabona impano. Kavuna. Karame rwose. Ubiteze? Ni sawa. Urumeze neza. Ntabura kumera neza gutabaje rwose. Umaze kumenyera. Nahoraga muvuga narakora ndakubona. Oh. Wamvuga usanze. Nukuri pe ukwiye kuba boss. Nukuri. Umva. Uravuga ngo wajya kumvuga nanjye najyaga nkumva. Kuko buriya niwe wamvugaga. Rwose pe iyo kosa niyo naryemera. Ariko nta kibazo. Umeze neza. Ese wabura kumera neza ngo ufite mabuja nk'uyu Umugore wanjye ndamwizeye. Umugore wanjye ndamwizeye nta kibazo Ubanye neza se? Ni ukuri Imana yaguhaye byose. Ni ukuri oya ndayishima ku manywa na nijoro. Urugendo se rwagenze gute? Rwagenze neza nawe urabibona. Ndabona na mabuja yakwakiriye. Natwe hari utundi tuntu tuba turimo turatekereza. Oya birumvikana rwose. Ariko ukabona abanza azi kuganira. Agira amagambo umva. Yewe urani muri iyi minsi uzabibona. Ubanza uzi kuganira. Bose ni ukuri pe uko nagutekerezaga niko mubonye. Yego. Komeza turimo nta kibazo ukomeje turaturimo nta. Yewe reka tube kavuna ababwira amakuru. Reka komeza. Nanjye hari utuntu twari turi gufatanya. Reka nanjye noneho tugende tube dutekinika tuze nyine turebe n'ukuntu nyine hano tubigenza. Ntabwo yabikora wenyine se? Ntabwo ndi kumuvunisha. Kumuvunisha kandi n'umushyitsi. Ahangaha kari nko mu rugo. Ora ntabwo ari umushyitsi hano ni mu rugo. Ahangaha hari icyo atazi. Rwose nyikubona. Ibibazo byanjye byose bisubizwa. Wari ufite ibibazo? Abakozi se ntitugire utuntu tw'utubazo ukuntu. Reka ikibazo se Imana yarishyuye. Wewe se ko Imana yabagiriye. Imana yarishyuye. Imana yarishyuye rwose. Kwa cyangwa hari ikintu ushaka kuvuga? Bose reka nanjye mube nukurikirana. Nta kibazo. Sawa. Turi tuzajya tugenda tuganira gake gake. Kavuna rwose. Yewe kavuna. Kavuna wirirwa ahesha umutwe umva. Ariko umva ntari birye. Nta kibazo. Nta n'ibyo uzabibona. Mbanza nta rungu. Wagira umunani amagambo angana kuriya. Ariko umuntu muzima ntuganire rero. Njye nagiye mbarumva n'amagambo nayapasi. Uyu muntu muzima ntuganira. Oya agira amagambo. Akazi kuganira. Kuganira se. Si byo se? Biterwa n'igihe ndimo. Oya da. Yego komana yanjye. Wagira imbere rero ugiye kavuna. Ibi yabaye inkumi. Baride ni inkumi ntushobora no kubyuka. Abasore ntabwo bakubitanye ibitego. Babarira. Ibyo ngibyo ntabwo aribyo byamuzanye aha ngaha ajya ambabarira na telefone yanjye tuba turi kumwe. Oya ajya ambabarira ajya ambabarira. Ibyo se ni ibiki? Erega urabona sheri urabona umwana w'umukobwa urangije noneho kaminuza aba afite abamukeneye gusa icyo ugomba gukora ni ukumureberera ukamwereka inzira ikwiriye agomba kunyura ariko ntabwo ugomba kumubona. Mbabarira ibyo bikora ageze iwabo mu cyaro papa we njye mbabarira arabizi kandi aranihanabinza nawe ntabwo yabiza nawe iby'abavandimwe Kavuna arahagije amagambo bafite abamuganiriza nta bindi biganiro bakeneye ibyo hanze ajya kubiganiraho mu cyaro. Kavuna mubanye neza. Kavuna se yewe umbwiye atanesheje umutwe aba ari sawa. Urasa n'ugutesha umutwe muri iyi minsi uzabyina ariko ni umukozi na murumuna wanjye yamufashije ashoboye iki se ni ugupfa. Waje gukora akazi ko mu rugo urumva umugabo ariko mwumvise umugabo cyane twiganirira ibindi yewe ibwira ibya Kavuna ubundi Kavuna ni umugabo ubundi Kavuna we ntari ibijye rwose. Hanyuma se madame karame ese sinahindura wahindura ahubwo yakambara utundi twenda ukabona ko noneho tuzirya maze umva ubundi ni wowe wanjye ni wowe wanjye ndakubura amahoro ni amahoro ufite ndanaguherekeza iyo ngiye guhindura ndasinzira ibitotsi nkabibura nasinziriye niba utambeshye ni sawa niba utambeshye.